ijambo ryawe uyu munsi uvugiye muri rusengero uratubwiye ngo duhindure imyumvire tukwemerere buri muntu wese uture mu mutima we umuyobore umutegeke umwigishe kandi akwemerere impano yawe. Icyo namenye gusa ni uko namenye ko impano umuntu wese itandukanye n'iyundi kandi iyo umuhaje uyiyesherezamo icyubahiro ukayiha agaciro ukayikoresha mu gihe gikwiriye ikagira umumaro itorero ikagira umumaro urugo rwe ikagira umumaro abana be ikagira umumaro igihugu. Haleluya! Zimanuke uko urugero rwawe buri muntu rungana zikora ibyo zigomba gukora maze nanjye mbona umishurira nk'uko Simuyoni wamweretse ibyo wambwiye mbibonesha amaso. Umunsi nzabibone nushaka uzanyure uzamukoze kukugira neza. Nzi neza ko warambwiye ngo ndetse n'ibyo na gakondo yo mu ijuru umwana wanjye ndayisinyiye ntawe uzayikwiba. Ndembeye ciye bugufi kugira ngo Satani atazandiganya mu izina rya Yesu. Fasha abajana n'abagaragu bawe rero uduhe icyerekezo kizima. Bisaba Imana mu izina rya Yesu. Amen. Fukamye kugira ngo icyubahiro cyawe ijambo ryawe yambwiye ngo icyubahiro cyanjye nta muntu nzanye. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ihindura ibihe, uri Imana ihindura imyumvire, uravuga bikabategeka bigakomera. Uri Imana itareba ku butoni, uri Imana ukura igisuzuguriro, uri Imana imvanaho ibitutsi, uri Imana imvanaho imiterere y'abana b'abantu.